Igaragaza inkuru y'ubuzima bwanjye uko byatangiye n'aho byarangiriye. Nawe nari kugira icyo ushakira Damase, urabizi neza ko uyu musore ari umusore w'urukiko rw'umugabo wanjye. Nagira ngo ndebe icyo ufasha ndetse unamperekeze. Nge Damase, wakuze nakubwira se kugira ngo ufashe azi kuri icyo kinyendaro nikimara kuvaho ipfuye seme ngufashe ariko ubwo koko urakomeje ndamaze ndiko mbivuze Mama, anzumbwire. Byagenze uko nabishakaga. Bamuhaye igihano cya burundu ariko numvaga bamuha burundu y'umwihariko. None se mama, burundu na burundu y'umwihariko bitandukaniye he? Burundu ni uko gufunga ubuzima bwawe bwose muri gereza. Ariko burundu y'umwihariko ni uko gufunga nta muntu n'umwe uhura nawe. Mama, iyo nanjye wayiha papa, nakwishima. Ariko uzi inkoni za papa wariye? Oye mwana wanjye, wikwifuriza papa wawe gutyo. Ubusobanura papa wawe ahwanyije na kiriya kigabo cyafashe umwana we ku ngufu. Wa mugani mama, uvuze ukuri. Kiriya kigabo si nka papa. Ubu koko Shamika agiye kubyara inda ya se? Noneho ko akiri n'akana kuriya mama? Wareka mwana wanjye. Ariko mama, hari ikintu nisenekereza kandi cyiza. Igiki se mwana wawe? Mama, ubu noneho ndishimye kubera ko papa afunzwe. Ariko hasigaye ikintu kimwe. Niki mwana wanjye
kureba papa wawe bamukatiye burundu ni ikihe kibazo kindi usigaranye tugeje kubona nabyo umwana wa papa ugomba kwihangana ukamubyara ukabyakira mama kuko nzakira ko ndi kureba umwana wa papa ugomba kwiyakira rwose kandi uzabikora mwana wanjye ariko mama ntiwambwiye ukimara kumbyara ndi umukobwa ni iki cyabaye mu muryango wanyu mara kukubyara hahise hapfa abantu babiri mu muryango wabo wa papa kubera ko ntakwisha umugwiki ariko ikintu cyambabaje kuruta ibindi byose sogokuru apfuye n'ukuntu namukundaga apfa mutereranye ariko sinari kwibasha kwicira umwana none se mama wa bantu bose bapfuye kubera njyewe njye ndumva ari kunyica pe shameka mwana wanjye rega nubwo nakwangaga umutima wanjye wanciraga urubanza ntabwo nari kubasha kukwica kuko none naragukundaga ariko mama hari ikintu nshaka kugusaba mbwira nta kibazo umva ibyo bintu sinshaka kubyumva ubisubize aho ubikuye nyamara mama reka tubabarire papa tumugerageze tumuhe n'amahirwe ya kabiri nibura hari igihe yaba yarisubiyeho tanika niba ari kumbwira ngo tubabarire papa wawe koko Ese ndiri gukora iki muri iyo telefone mama nari nandikiye papa mu kanya none abwiye ko agiye kuza mu kanya zandi iyo telefone vuba wongeye kuntiza papa wawe koko mama reka tubabarire papa wenda wasanga yarahindutse akajyana n'abandi bagabo inama abahotoye imiryango yabo Niriwe. Niriwe papa. Nabije mwana wanjye. Cya tuvugane papa. Papa. Karame mwana wanjye. Kubaho uri wenyine wumva bishimishije. Mwana wanjye nta cyiza na kimwe kirimo none se papa nibura umuntu akubabariye hari icyo wabwira abandi bapapa bahohotera imiryango yawe mwana wanjye navuga nkahera ku murongo nkabwira abantu bose bahotera imiryango yabo bitwaje ko ari abagabo papa akumva mwana wanjye
mama twamaze kukubabarira. Urambabariye? Mwana wanjye impanuro umaye nzayikurikiza. Sinari nzi ko n'abana bashobora gutanga impanuro kandi nziza. Nziza yagira akamaro. Mama, si byiza ko twakomeza guhangana. Gusa no kubeshya numvaga tugiye guhangana pe. Ariko ubu byarangiye kuko nawe si wowe. Komeze muri byinshi. Nanjye nta muntu uzongera kunshuka. Ugirana ibihango ntazi. Iyo ntaza kunywa uriya muti, wenda ibibazo byose ntiba byarabaye. Mama, ubu ngiye kwiyakira. Byari umwana wanjye. Gusa nawe ndakubabariye kandi ubikuye ku mutima. Ndasaba akazi mwana wanjye. Need.